mbanje kubasuhuza abakunzi ba Pilot Rwanda aho muherereye mu Manchester Rukanyezi isi yose. Mboneraho n'umwanya wo kubifuriza amahoro, imigisha ndetse no guhaha mukaronga mu byo mukora byose nk'ibisanzwe ni Pilot Rwanda, aho mbageza amakuru menshi bagiye atandukanye yibanda ku myidagaduro, imikino ndetse n'andi menshi abagiye aracicikara hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Tudatinze, amakuru tugezeho ni amakuru ababaje cyane. Mu karere ka Nyanza, umugore arakekwaho gukubitisha umugabo we bikamuvira mu rupfu. Ni ibintu bikomeye cyane byabereye mu karere ka Nyanza. Gusa na none uko byagenze ngiye kubagezaho gatanu kuri gatanu. Icyo usabwa ni ukugurikirana iyi nkuru kugeza irangiye, kuko ni inkuru ibabaje cyane. Ni umugabo witwa Tubana Mbazi Boniface wo mu murenge wa Busasamana ni mu karere ka Nyanza. Yakubiswe n'abantu ubwo yari ari gukimbirana n'umugore we, izo nkoni ziza kumuviramo urupfu. Uwo mugabo yarasanzwe abana n'umugore we mu mudugudu wa Kavumu mu kagari ka Nyanza, bafitanye abana babiri babyaranye. Tubana Mbazi w'imyaka 36 yakimbiranye n'umugore we ku mugoroba wo kuri uyu wa kane, biba ngombwa ko ubuyobozi bw'akagari butabara buri kumwe n'irondo. Bivugwa ko ubwo abanyerondo bari bajyanye Tubana Mbazi kuri polisi, umugore we yaje gusaba ko bamureka, ahubwo we akajya iwabo akaba amuhunze. Ngo baje kumureka asubira mu rugo, ariko ahageze asanga umugore we yahamagaye abantu bo mu muryango we batangira kumukubita. Icyo gihe ngo bamukubise abanyerondo bagiye gutabara ahantu hari hibwe ihene, gusa umugore bavuga ko ari abanyerondo bamukubise. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Busasamana Bizimana Jide yabwiye igihe dukesha iyi nkuru ko mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu aribwo ubuyobozi bwahageze busanga Tubana Mbazi arembye bikomeye cyane, bihutira kumujyana kwa muganga. Yabanje kujyanwa ku ivuriro ryigenga riri mu kagari ka Kavumu, ahageze babona arembye bamwohereza mu bitaro bya Nyanza abariho apfira. Ati nubwo kwa muganga baza kugaragaza icyo yazize, ariko harakekwa ko ashobora kuba yishwe n'inkoni cyangwa se yakubiswe. Ikibazo cyatewe n'amakimbirane yo mu muryango yari afitanye n'umugore we. Habaye ikibazo cy'amakimbirane, irondo riratabara, nyuma haza kubaho ikibazo cy'uko umugabo yakubiswe. Ntituramenya uwamukubise niba ari irondo cyangwa niba ari undi muntu wamukubise. Ubwo inzego zibishinzwe zirakomeza iperereza, abamukubise bakurikiranwe kugira ngo babiryozwe. Bizimana yavuze ko mu murenge ayoboye hakunze kugaragara amakimbirane yo mu ngo, ariko bakayakemura bifashishije inshuti z'umuryango n'ubundi bukangurambaga bakora bugiye butandukanye. Yasabye abaturage kwirinda kwihanira igihe bagiranye ibibazo, ahubwo bakitabaza ubuyobozi bukabafasha kubikemura. Ibi ni ibintu bikomeye cyane byabereye mu karere ka Nyanza, aho umugore yatumije abo mu muryango we. Nk'uko bikomeje kugenda bivugwa, amakuru akomeje kugenda avupfa mu bitangazamakuru bitandukanye byari mu gihugu cy'u Rwanda, cyane cyane twifashishije igihe dutwa mu dukesha inkuru. Bikaba bivugwa ko uyu mugore yatumijeho abo mu muryango be, noneho bakaza bagahondagura uwo mugabo bakamukubita kugeza ubwo yarembye, bamujyana kwa muganga akarangira agashiramo umwuka akava mu bazima. Reka twihanganishe ababuze ababo, ni ukuvuga ngo abo mu muryango w'uwo mugabo ndetse n'abana, niba koko uyu mugore yabigizemo uruhare aze kubiryozwa. Gusa birabaje cyane kuko bafitanye abana bagera kuri babiri babyaranye. Ikindi gikomeye cyane ni uko uyu mugabo rwose yari yagiye gufungwa, uyu mugore akaba ariwe ujye kumusaba mu buyobozi kugira ngo atahe, bikarangira amuguye gitumo akamuhondagura. Nagira uko ridashira nta kundi byagenda. Ni Pilot Rwanda, amakuru yose nk'aya nahari wasanga usibye kuri Pilot Rwanda. Komeza ubone nanjye, ukomeze ubone Breaking News, amakuru mashya yose uzajya ubona hano kuri Pilot Rwanda. Ndabakunda cyane, Bless Africa. Dukomeze twumva urubanza rukomeye cyane rwa Adeline Rwigara, umudamu wa nyakwigendera Assinapol Rwigara. Ni Pilot Rwanda, ndabakunda cyane.
Urukiko rw'ubucuruzi mu Rwanda rwaraye rwanze ikirego cy'uruganda rw'itabi rwa nyakwigendera Assinapol Rwigara cyasabaga guhagarikisha cyamunara ya hoteli y'umuryango iherereye mu Kiyovu mu mujyi wa Kigali. Umucamanza aravuga ko batanze ikirego mu buryo butubahirije amategeko. Umuryango wa Rwigara wo uvuga ko wabikoze mu buryo bwubahirije amategeko. Mu kiganiro cyihariye Madame Madeline Rwigara Mukangemanyi yahaye ijwi rya Amerika yatangiye avuga uko yakiriye icyemezo cy'urukiko. Ikiganiro yagiranye n'umunyamakuru w'ijwi ry'Amerika Eric Bagirubusa. Umva birenze kumirwa nk'uko bisanzwe bitugendekera, nta gishya twabonye, ariko buri munsi no kumirwa. Ngo mu magambo arambuye bishatse kuvuga iki? Mu magambo arambuye nuko ukurikije n'ukuntu twaburanye kandi umucamanza ntabivuguruze, tuvuga yuko nta deni tugirira banki yariyo yose, tugirira leta, ariko barangiza ako kanya bagahita banarusoma bemeza yuko ngo ibyacu bigomba gutezwa cyamunara, kandi tuvuga ko banki yatwandikiye koje banki ivuga ko biri muri system, ivuga ko nta mwenda tubagirira. Barangiza ako kanya umucamanza ati muratsinzwe, ndetse ubu cyamunara irahita itezwa. Birenze kubabara, birenze kumirwa. Cyakora nta gitangaje cyane byanyibukije umunsi dushyingura umutware wanjye ku itariki 16 z'ukwezi kwa kabiri 2015 hari i Remera turi ku rusengero batanga ubuhamya. Uwari uhagarariye Rwanda Rose nibavuga atangira kuvuga ko Rwigara yari umusoreshwa mwiza cyane, yuko ndetse nta n'umwenda yagiriraga Rwanda Roveni, ko agiye nta mwenda bagirira atyo. Ariko bizinduye baza kuvuga ko ngo tubarimo za miliyari. Ubwo buhamya n'ubu bwanaboneka, ariko kuko nyuma yaho baje bakatuboha bakajagajaga inzu yose bagatwara ibintu byose, ubwo byose baratwaye. Ariko ubuhamya burahari, abari bahateraniye ibihumbi bitabarika barabwumvise. Afite n'amateka yisubiramo kuko gahunda zigaragara yuko ngo biyemeje ngo kudusiga iheruheru, ngo kuko ngo Kiyovu tuyifitemo amapariseri, tuyifitemo amazu, inako ngo impande zose ngo biyemeje ngo kutwirukana, ngo ntabwo dukwiye kuhatura. Ibyo n'abambari babo bagenda babyigamba. Dusubiye inyuma gatoya, iriya nzu bagiye guteza mu cyamunara mwayubatse ku ideni rya kojebanyi? Nta deni tugira, tout simplement nta deni tugira. Mukaba mwararigiyemo ariko wenda kwishyurwa ntirirangire. Monsieur bagira ubusa, nta deni dufitiye ubu butegetsi, nta deni tugirira igihugu, nta deni tugirira banki. Barabizi neza nabo ubwabo, usibye ko jorogrete ntacyo bazi. Kuko ibi birenze ubujiji, birenze n'ubugome, birenze n'ubuswa. Amakuru avuga ko kojebanki yari rishyuza miliyoni zigera muri 500. Yo ni ukuri si ukuri? Si ukuri, si ukuri, si ukuri. Nta deni tugirira banki, nta deni tugirira leta, ahubwo nibo baturimo za miliyari zitabarika. Iyi leta niyo iturimo amafaranga atabarika. Kuva n'umutware wanjye bataramwica, mu byo bamujijije niyo myenda yari irimo. Ayo mafaranga akomoka kuki? Ayo mafaranga akomoka kuri byinshi. Ayo mafaranga akomoka kuri asiranse ye yari afite deja. Bagombaga kuduha asiranse yo kwicwa kwe, kuko twari tuyemerewe, yari asire andi za miliyari zikomoka kuri expropriation badukoreye hano hepfo, ayo bamwishe amaze gutsindira. Andi akomoka ku ruganda batwibye, uruganda bararwibye, ubu barurimo ari abajura. Mu makariseri badutwaye biri mu bintu byinshi cyane, ku makonte yacu bafunze mu bintu bitajyanye n'amategeko, baturimo imyenda itabarika. Muzayiregera bizagenda bite nk'uko mubivuga? Biri mu nkiko, isaha y'Imana nigera tuzarenganurwa, kuko kuvuga ngo twarenganurwa n'aba ngaba bo batunzwe no kurenganya, batunzwe no kugira nabi, nibo niyo mashereka bonse. Ariko ntagahora gahanze nk'uko mpora mbivuga, kandi mu ijuru hari Imana.
itabara itarebera tugarutse kuri urwo ruganda rw'itabi batezaga imashini zarwo ndetse n'itabi ryari ririmo babishyuzaga miliyari zigera muri 6 icyo cyararangiye cyavuye mu nzira izo miliyari se zari ziri hehe zari ziri hehe ko zisa n'izo nanone bigeze kutugerekaho muri 98 umutwari wanjye bashaka kumwica ngo niyishyure miliyari 6 zamara kugura byose bigahinduka ze nababwiye ko baryama bagatekereza bati ruriya ruganda turagushaka uwabaga muri iki gihugu ugomba gusisibirana akibagirana n'ibyo byose bikibagirana iyo niyo gahunda yabo none kugeza ubu ngubu muri yambaza uruhe rwego ko cyamondara ishobora kuzaba kuvejo kugera ku itariki ya 24 twiyambajije urudaboro ariko kugira ngo tugire ibihamya kuko nabo ntabyo bazaharya ntagahora gahanze ntagahora gahanze ntabwo bazi ahubwo ibirenge byabaho bihagaze ntabwo babizi nta juru bavugana naryo kuko nta sano bagirana naryo ariko nkanjye ufitanye isano n'ijuru reka mbatangarize ngo turajurira mu gihe gikwiriye tugiye kujurira ubutegetsi bwiza ariko daboro twajurira iyo bw'ijuru nta cyantangajemo na gitoya kuko ni imirimo y'umwijima gusa kuko baje bafite gahunda yo kuturangiza buhoro buhoro kandi koko murebe neza abanyabwenge n'abari bafite amafaranga muri iki gihugu bose bararangiye madame Adeline Rwigara umugore wa Sena Paul Rwigara ndagushimiye ku kiganiro uhaye Radio Ijwi ry'Amerika murakoze cyane namwe uwiteka bahire twagerageje kuvugana n'umuvugizi w'inkiko mu Rwanda Harrison Mutabazi tuvugana ikirere kimeze nabi namubazaga ibibazo akambwira ko atabyumva ariko atwemerera kuza kubisubiza ikirere n'ikimera neza muri ibyo bibazo harimo niki mu mwaka 2017 urukiko rukuru rw'ubucuruzi rwemeje ko nta ngwate zizongera gutezwa cyamunara mbese hari urundi rukiko rwaba rwaravuguruje icyo cyemezo dutegereje kuvugana n'umuvugizi w'inkiko mu Rwanda Harrison Mutabazi.